Perezida wa Repubulika Paul Kagame chairman w'umuryango wa FPR Inkotanyi akaba arahageze hano kuri Izayi Ibusogo arahageze abaturage mu byishimo byinshi barishimye bari kumugaragariza ibyishimo cyane nawe ari guca mu baturage ari kubapepera cyane kabisa yambaye neza mu mwambaro wa FPR Inkotanyi kabisa abaturage bati muzehe wacu perezida wa Repubulika akabagaragarijwe ibyishimo n'abaturage bati ni wowe nawe ati ndabapepera kabisa azenguruka mu baturage ati ni wowe Paul Kagame akaba arahageze ati ni wowe aha ni hagiye kuri abaturage bati ni wowe abaturage bamugaragarije ibyishimo abanyamusanze bati muzehe wacu ati ni wowe dore nguyu rwose abaturage bati ni wowe ati muzehe wacu dore nguyu bati muzehe wacu yambaye umweru n'umukara inkweto zijya gusa n'umukara yambaye ishati umupira w'umweru wa RPF Inkotanyi yambaye n'ingofero nanjye ndamwiboneye kabisa nanjye eminyawe ndamwiboneye nyakubahwa perezida Paul Kagame ibyishimo nanjye uyu munsi ngiye gusubirana i Kigali ntibisanzwe dore nguyu muzehe bati ikipe itsinda indirimbo ya Nsengiyumva akaba arindi w'umutekano n'umwe mu bana be aha dore muzehe kabisa shimira rora uri kuri kamera kabisa uri kumubereka neza nawe ari kubabwira ati ndabakunda ndishimye cyane kuba mwaje kunyereka urukundo uyu ni umuryango wa RPF Inkotanyi wagize uruhare rukomeye mu kubohora igihugu cy'u Rwanda ugizwe urangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ni nyuma yaho wari umugaba w'ikirenga generali gisa yari yitabye imana maze nyakubahwa perezida wa Repubulika ata amasomo ye yari ari kwiga muri leta zunze ubumwe za Amerika aza kuyobora abasirikare abasore abakobwa abana bato ndetse n'inkumi ingimbi baraho kabisa arababwira ati nimuze abasubizamo imbaraga abashyiramo intege bati igihugu ni icyacu arangije arabayobora kugeza babohoye igihugu cyacu uyu munsi imyaka 33 irashize jenoside yakorewe abatutsi mwaka 1994 ihagaritswe kugeza uyu munsi u Rwanda rumeze neza ibikorwa birivugira abaturage bati VUP irivugira mituweli de sante yarahabaye girinka munyarwanda yarahabaye
guca nyakatsi nta muturage uyu munsi w'igihugu cy'u Rwanda ukiba muri nyakatsi abaturage babayeho neza barishimye uyu munsi ibintu bimeze neza cyane tibikorwa remezo wa mbere ya kabando ni nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame wagize uruhare rukomeye abana barize abakobwa barize abagore bahabwa ijambo uyu munsi mu nteko ishinga amategeko igihugu cy'u Rwanda kiyoboye ibindi bihugu muri Afurika mu bihugu byagize uruhare mu iterambere ry'umugore uyu munsi nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame n'umwe mu bayobozi ibihugu bya Afurika byifuza kuba byagira muri aka karere ka Afurika aha rero mu karere ka Musanze mu karere ka Musanze ni kamwe mu turere ahereyeho ati wambereye akabando ntago biba byoroshye kabisa ni hatari cyane kabisa ntago biba byoroshye ntago biba byoroshye aha rero perezida wa Repubulika Paul Kagame yahereye i Musanze azahita yerekeza i Rubavu nava i Rubavu nava i Rubavu arerekeza Ngororero Muhanga Nyarugenge Huye Nyamagabe Nyamasheke Rusizi Karongi Ngoma Kirehe Bugesera Gicumbi Kayonza Nyagatare Gakenke Gasabo na Kicukiro nuko uturere tuzakurikirana mu kwakira umukuru w'igihugu muri campaign yo kwiyamamariza kuyobora igihugu cy'u Rwanda muri manda y'imyaka itanu iri imbere reka dutegereze twumve ijambo rya nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ari bugeze ku baturage ndetse n'imigabo n'imigambi y'ishyaka rya RPF Inkotanyi rirangajwe imbere na chairman ari we nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame Yeah.
murakoze cyane nyakubahwa chairman mukaba n'umukandida wacu ku mwanya wa perezida wa repubulika banya kuwa mwese muteraniye hano nitwa Kamanzi Jean Bosco umunyamuryango wa RPF Inkotanyi mu ntore z'inyangakugoma mu karere ka Musanze ntewe ishema cyane no kuba ari njye muyobozi wa gahunda y'uyu munsi nyakubahwa chairman mukaba n'umukandida wacu ku mwanya wa perezida wa repubulika twese ubwo duteraniye hano tubahaye ikaze kuri site ya Busogo nyakubahwa chairman kuri site ya Busogo hateraniye intore z'umuryango wa RPF Inkotanyi twakereye turi benshi kuza kubakira duturutse imihanda yose mu gihugu ariko by'umwihariko abo mu majyaruguru n'iburengerazura turi hano twaturutse mu turere twa Musanze Nyabihu Burera Gakenke Gicumbi na Rulindo ndetse n'abaturutse i Kigali nababonye hari kandi n'abaturutse muri diaspora bari hano tukaba twakereye kubakira kandi turi kumwe n'abaturutse mu mitwe ya politiki dufatanyije iki gikorwa ni imitwe umunani ya politiki ariyo PSD PL PDC PPC PSP PSR PDI na UDPR aho bari buhaguruke tubakire mwahisemo neza murakoze cyane kuba ibikorwa byo kwiyamamaza kwanyu byatangira hano iwacu kuri site ya Busogo turabyishimiye cyane eparoye ubumwe demokarasi amajyambere oye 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 nyakubahwa chairman akaba n'umukandida wacu ku mwanya wa perezida wa repubulika Paul Kagame oye urasobanutse kandi urashoboye ntituzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere aho niwe Daudi nimwebwe nyakubahwa chairman ntabone twiteguye kuzahamagazaho amajwi kandi koko birakwiye mu ntara y'amajyaruguru dufite byinshi dukesha RPF Inkotanyi mubereye ku isonga nyakubahwa chairman ubu tuvuga mu majyaruguru niho hari umujyi wa kabiri wunganira umujyi wa Kigali za Muhanga za Rusizi baye baretse abi Kigali namwe kubera icyerekezo cya chairman wacu turabagisata burenge babona tubigaranzi cyane ko turi umujyi wa mbere w'ubukerarugendo nyakubahwa chairman buri wese uri hano afite ubuhamya bwiza yabagezaho kubera imiyoborere myiza ya RPF Inkotanyi mubereye ku isonga ariko hari umwe mugenzi wacu Ernest Nsengiyumva tuza kwakira kugira ngo atugezeho ubuhamya bwe burivugira nyakubahwa chairman reka tumuhe umwanya